inyunguramagambo. Yes, nongere ngusuzira nkwifuriza kugubwa neza muri gahunda zitandukanye urimo aho uherereye hose, ibyo uri gukora byose nkwifurize amahoro n'amahirwe, wowe utwumviriza wowe utwumva uri mu Rwanda, utwumva uri mu ntara zose z'igihugu cy'u Rwanda, amajyepfo, amajyaruguru, y'Iburasirazuba, Uburengerazuba n'umujyi wa Kigali, wowe utwumva uri hakurya y'imbibi z'u Rwanda, uri mu bihugu bituranye n'u Rwanda, mu karere k'ibiyaga bigari, mu karere ka Afurika y'Iburasirazuba, nizere kumeze neza, niba utanameze neza pole sana, bibaho. Nizere ko uyu munsi uzakurangira bimeze neza, wowe uri Tanzania, Burundi, Uganda, Kenya, DRC, Mozambique, Centrafrica n'ahandi, mwe muri Nigeria, muri Mozambique, Mauritania n'ahandi. Nizere ko muri kudukurikira neza. Tugarutse rero kunyungura amagambo official, dufite amakuru ashyushye ukwiye kubuzi ku buryo uvuga uti uko byagenda kose mfite amakuru. Namakuru rero aturuka muri M23, umutwe rwose uvuga ko uharanira uburenganzira bw'abanyekongo bakandamizwa na leta ya Kongo, ndetse baricwa, bakamburwa ibyabo, bakanyagwa, ibyo bakorerwa byo ni byinshi cyane, bakorerwa na leta ya Felix Antoine Tshisekedi Chilombo. Biravuga ko rero iyo M23 yafasha abasirikare batatu ba FARDC, ingabo za Kongo nyine, vuga ko ngo hari misiyo bari bafite muri iyi minsi bagombaga gutunganya rwose, ni misiyo ikomeye cyane bari bariho, birangiye bafatiwe ku rugamba, bafashwe batayigezeho. Turaza kumenya ngo iyo misiyo ni iyihe, ariko mbere yuko tugera kuri M23 hari andi makuru avuga ko FARDC nayo hari umusirikare umwe wa M23 yafashe, nawe ngo hari misiyo bari bariho. Ibyo byose turabiganiramo hano, ariko kamanze nkwibutse ko perezida w'u Rwanda nyakubahwa Paul Kagame ari Nouakchott muri Mauritania, yagiranye ibiganiro na mugenzi we wa Algeria Abdelmajid Tebboune kukwagura umubano mu nzego zirimo uburezi, umutekano n'imikoranire mishya mu buhinzi n'ibikorwa remezo. Akuru bihugu byombere bakaba bitabiriye inama nyafurika yiga ku burezi no gushakira imirimo urubyiruko. Ayo makuru ugenda uyarebe neza ku rubuga rwa Presidence y'u Rwanda, ubwo nyine ni ku rubuga rwa X rw'ibiro by'umukuru w'igihugu babyita Village Urugwiro. Ayo makuru niho wayakura. Hanyuma muri Uganda, mu karere ka Budini Nyanza, ni mu mujyi wa Kalilo, abantu batatu bo mu muryango umwe bibasiwe n'abagizi ba nabi, babateye, batera urugo rwabo, bafungirana mu nzu, baratwika, baraturira inzu, barayidomeka, iragurumana. Mwihangane rwose bavandimwe b'Abanya-Uganda, ubwo iperereza riraza gukorwa hamenyekana ababikoze, byanze bikunze bahanwe. Naho n'umubyeyi witwa Nyirahakuzimana Noarita, umubyeyi wo mu mudugudu wa Kayange, ni mu Kayange ka mbere mu kagari ka Nyamirama, umurenge wa Karangaze mu karere ka Nyagatare, avuga ko ukwezi kugiye gushira atarabona umubyeyi cyangwa ababyeyi b'umwana wo mu kigero cy'umwaka umwe n'amezi 6 yatoraguye mu muferege. Umubyeyi avuga ko nubwo adafite ubushobozi buhambaye, ariko umwana amwishimiye kandi azamurera nk'uwe mu gihe ababyeyi be bwite bataraboneka. Ubwo nyine agiye kuba umubyeyi w'uwo mwana. Ariko kandi hari inkuru nyinshi zivuga cyane ku butabera. Mwumvise ibya Charles Onana, umunyakameruni wakomeze rwose guhakana jenoside, akaba yari ari kuburanishirizwa i Paris mu Bufaransa. Kuri ubu rero ku munsi w'ejo nibwo yakatiwe n'urukiko rumuhamya ibyaha birimo guhakana jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda, akabihakana abishaka kandi yigiza nkano. Bakaba rero yahamijwe, ubundi Onana asanzwe ari umwanditsi akaba n'umunyamakuru,
yahamijwe icyaha rero cyo guhakana cyo gupfobya jenoside yakorewe abatutsi akari nawe wa mbere wihamijwe muri iki gihugu rumanisha kwishyura ihazabu y'ibihumbi 84 by'amayero aya angana na miliyoni 11,932,800 mu mafaranga y'u Rwanda mu minsi 120 ngo natabikora zafungwa. Icyemezo cyafashwe ejo ku itariki 9 hari kuwa mbere kuboza nyuma yo kurukiko rw'ipari mu Rufaransa rwari rwatangiye kumuranisha mu ntangiriro z'ukwakira. Nuko nguko rero byifashe, ariko kandi kuri wa kabiri urukiko rukuru urugereko rushinzwe kuburanisha ibya mpuzamahanga n'ibyambukiranya imipaka ruri Nyanza agiye gukomereza urubanza rwa Munyenyezi Beatrice wajuririye icyemezo cyo gufungwa Burundi kubera uruhare yagize muri jenoside yakorewe abatutsi mu mwaka w'1994. Uyu nguyu ngo yabaye perefe niba mbyibuka neza w'iyi Butare ihuye muri Astirida cyangwa niba hari no kundi muhita byaterwa. Yes, nuko nguko rero byifashe. Hanyuma umushumba mukuru w'itorero Zion Temple Celebration Center kwisi yitwa Apotre Paul Gitwaza yavuze ko inkumi zambara amapantaro n'abasore bafite dread n'abambara amapantaro aciye bidakwiye, ntabwo bakwiye ko bajya ku ruhimbi. Nuko yavuze Kiza Besige yagaruwe mu rukiko muri iki gitondo i Kampala. Niba ushaka kumenya uko yafashwe n'ibindi uraza kubisoma kuri BBC. Hari n'amahugurwa rero ari guhabwa abanyerondo b'umwuga bakorera mu mujyi wa Kigali. Polisi y'u Rwanda ikaba yabasabye gukora kinyamwuga kugira ngo babashe kwitandukanya n'ababiyitirira bakabahungabanyiriza umutekano, bagahungabanya umutekano w'abaturage, rimwe na rimwe bakabyitirirwa kubera ko nyine abo ngabo baba baje babiyitirira. Yes, ni nka update nagira ngo hembere yuko twinjira sasa muri iyi nkuru ya M23 na FARDC. Mbere yuko twinjira mu biganiro by'abagabo, murabizi tuza hano kunyungura amagambo official tuje mu nkuru z'abagabo. Ngaho rero kanda subscribe cyangwa sabone bitewe n'ururimi ukoresha. Nubona hari nahanditse kwiyandikisha, wiyandikisha hanyuma share, comment na like birakenewe cyane kugira ngo ushigikire umuvandimwe yitwa MC Ruganzu mwenye inyungura amagambo official. Nuko nguko mbarinjiye. Abasirikare ba FARDC rero bafatiwe ku rugamba na M23 bahishura misiyo bari bariho. Uyu mutwe wa M23 wagaragaje abasirikare b'igisirikare cya Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo FARDC ngo babafatiye ku rugamba, bakaba bavuze ko bari bahawe misiyo yo kwisubiza ibice byigaruriwe n'uyu mutwe mbere yuko haba inama izahuza Perezida w'u Rwanda Paul Kagame na Tshisekedi wa Kongo. Abasirikare rero bagaragajwe n'ubuyobozi bwa M23 mu mashusho yashyizwe hanze kuri uyu wa kabiri tariki ya 10 ukuboza muri iki gitondo mu gikorwa kiyobowe n'umuvugizi wa M23 mu bya gisirikare yitwa Wiringoma. Koloneli Wiringoma rero avuga ko aba basirikare bafashwe mu bitero bagabye ku birindiro by'umutwe ndetse no mu bikorwa byo kurasa mu bice bituwemo n'abaturage b'abasivile. Abantu barasaba civile bo ni bibazo bagomba gufatwa. Muri abasirikare batatu bagaragajwe harimo uvuga ko yitwa Sergeant Major Kutakuta Alexi ufite imyaka 45 y'amavuko. Abajijwe ubutumwa bari bahawe n'umuyobozi bukuru bwa FARDC, Sergeant Major Alexi yagize ati misiyo yacu yari yo kwisubiza ibice byigaruwe na M23 mbere yuko haba inama ya Perezida Tshisekedi na Perezida Paul Kagame. Yakomeje agaragaza ko bari kumwe mu birometero mu bitero baherutse kugaba muri iyi minsi muri iyi misiyo bahawe n'umuyobozi mukuru wa FARDC. Ati twari turi kumwe na FDLR na Wazalendo. Abajijwe haturutse aya mabwiriza y'ubutumwa bwo kwisubiza ibice byigaruwe na M23 mbere yuko habiri ya nama itegerejwe tariki ya 15 Ukuboza 2024, ubwo ni ku cyumweru nibwo iyo nama izaba. Sergeant Major rero yagize ati twabuhawe na General Chiko Chitambwe umugaba mukuru wahawe inshingano z'ibikorwa byo guhangana na M23. Aba basirikare ba FARDC rero bavuze kandi ko hari abahawe amabwiriza yo kurasa ibisasu bya rutura mu bice byigaruwe na M23 kugira ngo abaturage babituyemo babivemo bajye mu bice bigenzurwa na FARDC. Yes, nuko bimeze rero ibya M23. Hanyuma ku ruhande rero rwa FARDC cyangwa RDC
amakuru turi gukora muri DRC nuko uwo bafashe bo ntabwo ari umusirikare wa ntabwo ari umusirikare wa M23 bitandukanye na FARDC yo abayo bafashwe na M23 bo na abasirikare ariko yo bivuga ko ahitwa Ruofu umukuru waho mu mudugudu wa Ruofu umukuru waho yitwa Faustin Bolalaje Mirindi yafashwe n'ingabo za FARDC zamutaye mu maboko yazo rwose bavuga ko ngo akorana na M23 baramushinja uyu mudugudu baramushinja gukorana na M23 kuko byavuze ko ngo hari ibyagiye bigaragazwa nk'ibimenyetso byabonetse mu mitungo afite harimo nk'imyenda harimo ibyombo inkweto ibyombo mvuga ntago ari ibikoresho byo mu rugo nukuvuga cya cyombo abasirikare bakoresha bari ku rugamba babona rero birasa n'ibya M23 ndabonamo ingofero inkweto bigaragara nk'imyenda ya M23 cyangwa ibikoresho bya M23 bikaba byarabonetse rero mu mitungo ye byarabonetse iwe nkuko amakuru aturukayo abivuga uyu mugabo rero akaba ari mu maboko y'ingabo za FARDC zamufashe rwose ubuziramufite nyuma yuko zarwanaga na M23 ari nahandi byarangiye rero M23 ibatwayemo abasirikare batatu ikaba yabagaragaje nkabo yafashe ngibyo ibya M23 na FARDC abasirikare bagaragajwe nyuma yuko inama iheruka yahuje guverinoma y'u Rwanda n'iya DRC yafatiwemo ibyemezo bigamije gushakira amahoro uburasirazuba bwa Kongo Kinshasa birimo gusenya umutwe wa FDLR wagarutsweho n'abasirikare ukomeje gukorana na FARDC bitaganyijwe kandi ko tariki ya 15 Ukuboza 2024 i Rwanda muri Angola Perezida Paul Kagame w'u Rwanda na Felix Tshisekedi Antoine Chilombo bazongera guhurira muri ibyo biganiro semaye bazaganira iki hazavamo iki ikibazo nuko babyumvikana bamara kubyumvikana wo bita Tshisekedi akahita asubira inyuma akabwira ati muzi n'ikindi bira bintu twavuganye ntabwo nari nkomeje da muzabyivugane nuko ngoko ahita bahinduka nyine agahita ashaka ibindi bintu ashyiramo atambika mu rwose ugasanga nuko byifashe n'inyungura amagambo official ndi MC Ruganzu komeza ubane natwe komeza ushyigikira umuvandimwe hanyuma Imana iguha umugisha nanjye impumugisha